Tekerezo wihuta cyane bigana uwo nkunda ibyishimo byinshi biransanze cyane kubera kwiteka turi kumwe kandi namenyereza yuko ankunda by'ukuri nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza ku mutima nzamuhoza Icyifuzo cyanjye ni ukutamura aho nzaba ndi hose iyo twicaranye andora murora tunyura mu byacu banezerewe kandi namenyereza yuko ankunda by'ukuri nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza ku mutima nzamuhoza mise ntangazwa no kumenya uburyo wamenye kuririmba bigezaho ngaho niba ari impano wavukanye niba warabyize mu mashuri bisanzwe cyangwa se niba ari ahandi wabikurikiye ukuntu bimeze nyine n'impano irakonda ariko nagiye mbyiga bigashiraho n'impano n'ubu ngubu ndi kubyiga mu kigo bita Ingenzi International niho ndi kubyiga ngakomeza ngazamura n'impano ngenda ndirimbira abantu ngenda mfatanya n'aba bacuranzi n'ubwo buryo nyine ngenda menya kuririmba impano yanjye navukanye ariko nanone hakikubitiraho nuko nagiye kubyiga mu kigo Ingenzi aha birashimishije rero ndumva mbese impano barayikanguye aha nawe watanye numvise nyine ibyanze bikunze ufite niba babyita repertoire cyangwa se niba mbese wakoze umuziki abandi bakora ibaba ariko wowe wakoze umuziki ni ukuvuga ngo wubikesha hehe nawe nibyo wavukanye cyangwa wabyize mu ishuri nk'uko mugenzi wanjye yabivuze iyo ufite impano bisaba nanone kuyityaza kuyikangura ni impano ariko nanone naranabyize nabyize kera imbyiza hashize iminsi ko nibuka ko ari muri 2012 nabyize mu Ngenzi International niho nabyize hanyuma ndakomeza ndakora kugeza n'ubu mbikesha Ingenzi kuko ariho aribo bankanguriye impano waba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika iki ni cya kigo cyigisha muzika ku rwego mpuzamahanga bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi audio production
umunyeshuri wize muri iki kigo abanyenerwa natumurebereho ku murimo abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda bayifashijwemo n'iki kigo mu rwego rwo gukarisha ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije secondaire, yewe n'abarangije kaminuza. Kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenye ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko. Ukeneye kumenya byinshi birambuye wasura imbuga nkoranyambaga zacu YouTube, Twitter, Instagram na Facebook kuri General Life TV Rwanda, cyangwa ukadusanga aho dukorera Kigali Kimironko. Ku bundi busobanuro wabariza kuri 0788 82 8 5 cyangwa 0788 71 5 9. Isi ya none, ikoranabuhanga ni ryo terambere ryawe ry'ejo hazaza. Dore igisubizo ku bakoresha YouTube channels ndetse namwe mufite impano zitandukanye, GR Studios yababereye igisubizo aho dushobora kubakorera YouTube channel mu minsi 12 yonyine ikaba yabaye monetize. Ikindi kandi ku muntu ufite YouTube channel yabaye monetize akaba yarabuze verification code iza ku iposta, ngwino tugufashe kuyibona channel yawe batarayambura monetization. Banyempano namwe tubafasha kumenyekanisha ibihangano byanyu, akarusho kubaririmba nuko tubakorera indirimbo audio na video ku giciro gito, kandi tukabafasha no kubashakira promotion yeshi hashoboka. Tugufasha kwiga umuziki no gutunganya amajwi n'amashusho, video production na audio production, kubakenera amafoto na video by'ubukwe, anniversary parties, gufatisha filimi na comedy, ibiganiro binyura kuri YouTube, cyangwa ukeneye kwamamaza ibyo ukora, tugane muri GR Studios tubigufashemo. Ukeneye kumenya byinshi birambuye wasura imbuga nkoranyambaga zacu YouTube, Twitter, Instagram na Facebook kuri General Life TV Rwanda, cyangwa ukadusanga aho dukorera Kigali Kimironko. Ku bundi busobanuro wabariza kuri 0788 82 8 5 cyangwa 0788 71 5 9. Isi ya none, ikoranabuhanga ni ryo terambere ryawe ry'ejo hazaza.